Mu butumwa bwiza nk'uko bwanditswe na Matayo, igice cya 24, umurongo wa 38. Ubutumwa bwiza nk'uko bwanditswe na Matayo, igice cya 24, umurongo wa 38. Mama narahari. Hari ma Nyantora arahari. Ya 24, 38. Reka dusome mu izina rya Yesu. Nk'uko bari bameze muri iyo minsi yabanjirije umwuzure, bararyaga, baranywaga, bararongoraga, barashingiraga, bageza mu minsi Nowa yinjiriye mu nkuge, ntibamenya naho ngaho. Yego. Ntibabimenya kugeza aho umwuzure waziye ukabatwara bose. Niko no kuza k'umwana w'umuntu kuzaba. Amen. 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 Ya urwandiko rwa Petero rwa kabiri, igice cya 3, umurongo wa 9. Petero wa kabiri, igice cya 3, umurongo w'9. Umwami Imana ntatinza isezerano ryayo, kuko bamwe batekereza yuko iritinza, ahubwo itwihanganira idashaka ko hagira n'umwe urimbuka, ahubwo ishaka ko bose bihana. Amen. Amen. Bakoze cyane, Imana iguhereza umugisha. Ya turagira ngo tuganire muri aya magambo mu kanya gatoya Imana iduhaye, kandi ndabinginga kugira ngo dutaramane muri uyu mwanya mutoya, tubane umwanya w'ijambo ry'Imana. Umuririmbyi w'indirimbo za wokovu ndamukunda, yararirimbye ngo maneno ya Mungu ni kwetu chakula na dawa ya roho na nguvu ya kumsaidia Mkristo katika safari. Amen. Amen. Ijambo ry'Imana rije rishobora kuza muri ibyo bice byose, ishobora kuza ari ibyo kurya wari urisonzeye, cyangwa rikaza ari umuti w'indwara wari ufite, cyangwa rikaza ari ryo kugusubizamwo imbaraga muri uru rugendo. Amen. Kandi Imana nyiraryo iryohereza kubw'impamvu. Umwanditsi wa Zaburi yaravuze ngo izayohereza ijambo rimwe rikaza rije kudukiza. Tugiye kuganira ijambo ry'Imana. Umutwe w'ijambo tugiye kuganiraho, tugiye kuvuga ngo Imana ntitinza isezerano ryayo, kuko bamwe batekereza yuko iritinza, ahubwo itwihanganira idashaka ko hagira n'umwe urimbuka, ahubwo ishaka ko bose bihana. Izi nkuru tuvuye gusoma nizo turi butindeho. Twasomye mu butumwa bwiza kuko bwanditswe na Matayo. Yesu yarakoranye ikiganiro n'abigishwa, ngo bamubaza ibintu byinshi bitandukanye, bamubaza ibyo ngo bari bamweretse imyubakire y'urusengero rw'i Yerusalemu, kandi ngo icyo bari bamutegerejeho ngo kwari ukugira ngo nawe atange igitekerezo ciwe, ababwira ati iyi myubakire y'uru rusengero ni myiza cyane, ariko ahita ababwira kuko ngo nta buye ngo rizasigara ngo rigeretse ku rindi. Amen. Ngo birabatangaza cyane. Ngo barasubira ngo baramubaza bati none se ibyo bizaba ryari, n'ikimenyetso cy'imperuka n'icyo kugaruka kwawe kizaba ari ikihe? Yesu arabasubiza ngo ntiyababwira ati ikimenyetso ni iki ngiki, ahita ababwira ngo mwirinde ngo hatagira umuntu ubayobya. Ahita ababwira ngo mwirinde hatagira umuntu ubayobya, ngo kuko ngo abantu benshi ngo bazaza biyita Kristo kandi ngo bazayobya benshi. Akomeje ababwira n'ibyo bimenyetso rwose yaje kubibabwira, niho yageze ahangaha aravuga ngo nk'uko byari bimeze mu gihe cya Nowa, ngo ni nako bizaba bimeze mu gihe umwana w'umuntu azasubira kugarukira mu isi, ngo kuko ngo bararyaga, ngo bakanywa, ngo bakarongora, donc bakoraga ibikorwa byabo by'ubuzima busanzwe, nta na kimwe bigeze basubika. Ngo niko bizaba bimeze. Bita bituma ntekereza kugira ngo tumenye ngo ese mu gihe cya Nowa byari bimeze gute. Iyo usomye Bibiliya mu gitabo cy'Itangiriro uhereye mu gice cya 6, niho uzasanga amakuru y'igihe cya Nowa. Igihe cya Nowa ngo ingeso ngo z'abantu, ikintu cyaranze igihe cya Nowa, ngo ingeso z'abantu ngo zari mbi. Mu gihe cya Nowa, igihe cyakiranze ngo ingeso z'abantu ngo zari mbi. Ikindi kintu kiranga igihe cya Nowa ngo nuko ngo kwibwira kw'imitima yabo ngo kwari kubi ngo iteka. Kwibwira kw'imitima yabo nako ngo kwari kubi iteka. Imana imaze kwitegereza ibyo bintu, havuyemo ikintu gitangaje kandi giteye ubwoba. Ngo Imana ngo iricuza. Ubundi kwicuza ntiyakagombye kuba caractère iranga Imana, yagombye kuba caractère iranga abantu, kuko twebwe abantu tumenyeho bikeya, ntituba tuzi n'ibizaba ejo, ntituba tuzi n'ibizaba ejo bundi, bimwe tukabifatira imyanzuro kuko tutazi ikizavamo. Ariko Imana yo izi byabayeho, izi biriho, izi n'ibizaza. Ariko igitangaje, izi ngeso ngo z'abantu zimaze kuba mbi, ngo no kwibwira ko imitima yabo ngo nako kubaye kubi, ngo ku buryo ngo bw'iteka ryose, Imana ngo iricuza, ngo yicuza icyatumye irema umuntu. Simbizi niba hari ahantu henshi Imana yicujije, ariko njyewe iminsi ngize nsoma Bibiliya nabonye ahantu habiri. Igihe cya mbere Imana yicujije ni iki gihe cya Nowa, ngo Imana yicuza icyatumye irema abantu. Ikindi gihe Imana yicujije ngo ni igihe yimikishije Imana, ngo imaze kwimika Sawuli, ngo imwimikishije amavuta, ngo Sawuli ntiyabasha kumvira, ntiyabasha kuja mu bushake bw'Imana. Imana ngo yicuza icyatumye ngo yimikisha Sawuli amavuta. Iki gihe cya Nowa nacyo Imana ngo yaricujije, ngo yicuza icyatumye ngo irema abantu. Ndetse ntiyicuje icyatumye irema abantu, ngo yicujije n'icyatumye irema n'inyamaswa. Ni ukuvuga ngo icyaha cy'umuntu no gutekereza kwiwe kubi kwatumye Imana ibabazwa n'igikorwa yakoze cyo kurema umuntu, ibabazwa n'inyamaswa nazo yaremye kandi zo ntizari zacumuye. Ariko nkunda ijambo riba aho hantu Bibiliya izivuga ngo ariko Nowa ngo agira umugisha ngo kuwiteka. Amen. Haleluya. Haleluya. Nowa ngo agirira umugisha kuwiteka. Imana ngo ishakisha mu isi yose, ishaka mu isi yose y'abaremwe ibihumbi n'ibihumbi, sinzi ibihumbi byari biriho icyo gihe, ariko ngo Imana irashaka, ishaka ngo umuntu, Imana irashakisha, ishakisha umuntu mu isi ngo ibonemo Nowa wenyine aba ari ugaragara ari umukiranutsi imbere y'Imana. Amen. Amen. Umwanditsi w'Abaheburayo aravuga ngo kwizera ngo niko kwatumye Nowa, uku kwizera kwiwe yakugarutse, aravuga ngo niko kwatumye Nowa ngo yumviye Imana. Aravuga ngo ibi Imana imbwiye nubwo bitagaragarira amaso, nubwo nta kimenyetso gifatika kiriho uyu munsi wa none, ariko kuko ari Imana ibivuze no kubikora izabikora. Amen. Amen. Haleluya. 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 Bibiliya izitwereka igihe kandi ngo Imana yasubiye gushakisha. Ezekiyeli arahanura aravuga ngo Imana ngo yigeze ngo gushakisha umuntu, imushakisha mu bami, imushakisha mu batambyi, imushakisha muri rubanda rugufi, imushakisha mu bategetsi. Umuntu ngo aragorana, umuntu ntiyaboneka. Ariko Imana mu gihe cya Nowa ngo yitegereza isi yose, ngo isanga isi yose yaranduye, ngo yitegereje ngo isangamo gusa Nowa wenyine. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Amen. Nowa ngo agirira umugisha, agira umugisha mu maso y'Imana. Imana ngo iramubwira ati ubu ngubu harubona isi yaranduye, none ga ugende uzibarize inkuge, nurangiza kubaza inkuge niyo niyo izagukiza. Kandi ngo byamufashe igihe kirekire, imyaka myinshi, ndagira ngo ubanze ari imyaka 120. Ngo ahaye akora icyo gikorwa, ahaye yubaka inkuge, ashakisha ngo igiti cyitwa umugofero, akabaza imbaho, no akirirwa akubita, agashaka ubushishi agashyiraho. Imana yari yamubwiye amabwiriza, imuhereza na za mezire n'ibipimo byose uko inkuge izaba imeze. Ariko Imana iramubwira ngo kugira ngo ntarimbura izaremwe zose, iramubwira ngo muri iyo nkugu uzayibanamwo ngo n'inyamaswa z'amoko yose, kugira ngo urubyaro rwazo rutazarimbuka rugashira. Ngo uhereye ku nyoni n'ibisiga nk'uko amoko yabyo ari, no mu matungo nk'uko amoko yabyo ari, ngo akinjiza ikigabo n'ikigore, ngo no mu bikurura inda nk'uko nabyo amoko yabyo ari. Ikintu cyantangaje, Imana ni umuhanga. Ikintu cyantangaje, Nowa ngo ashyiramo n'ibyo kurya. Amen. Mutekereze ibyo kurya, inyamaswa buriya ntizisanga ibyo kurya. Zimwe ni indyarwatsi, izindi zitunzwe n'inyama, ibindi bimwe bikururuka bitunzwe n'umukungugu. Ariko ikintu cyantangaje ni uko ngo ibyo bintu byose yabizaniye ibyo kurya. Iminsi byamaze ubanza ari iminsi ubanza ari 150, niyo minsi Nowa ngo yamaze muri ubwo bwato. Ni ukuvuga ngo ibyo bintu ntibyigeze bisonza, byagaza birya. Izo nyamaswa zose uko zanganaga zagaza zirya. Nowa arubaka iyo minsi yose, ageza ku munsi Imana yamubwiye ngo igihe kirageze, ngo agira iminsi 7 akinguye inkuge. Imana, ijwi ry'Imana rirakomeye. Imana ihamagara ibyaremwe byose, igahamagara kimwe muri buri bwoko, ikigabo n'ikigore, bimera amatwi birumva, bimenya ijwi ry'Imana. Haleluya. Haleluya. Amen. Amen. Bimenya ijwi ry'Imana. Kandi bimenya aho inkuge iri. Kandi ntibzagaza bigenda ku manywa, ntibzagaza bigenda ijoro, byagendaga ku manywa. Kandi inkuge ya Nowa ntiyari yihishe, kuko cyari ikintu kinini cyane. Bikagenda bikinjira ku manywa. Hakinjira niba ari inzovu ikinjira, niba ari imbogo ikinjira, niba ari amashyi akinjira. Kandi ibyo bintu ntibinganya umuvuduko, ntibinganya no kwihuta. Hari amashya yihuta cyane n'imparage nazo zigenda zihuta cyane, zari zifite umuvuduko wazo utuma zigenda zikagera ku bwato vuba. Ariko hari n'utundi dusimba natwo tuba tugenda gahoro, ariko Imana iratwihanganira. Haleluya! Amen. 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 Imana ntiyavuga ngo ubwo inyamaswa ziriya nini zibangutse zihuta zamaze kugeramwo, utu tundi duhaye tugenda gahoro gahoro ndatwirengagiza. Ariko Imana iduhereza umwanya. Haleluya! Hallelujah. Hallelujah. Imana iduhereza umwanya. Utwo dusimba twose, utekereze ishya cyangwa ifumberi irihuta cyane, ariko Imana yavuze ngo byaba ibiguruka, byaba amatungo asanzwe bigendesha amaguru ane, ngo byaba ndetse n'ibikururuka, utekereze kugeza ku kanyamasyo, wenda n'ikinyegeri, wenda n'ikijongororwa, nacyo kiza kigenda gahoro, urugendo rwacyo ruritonze cyane, ariko urwo rugendo rwose Imana irarwihanganira Amen. Amen. kugira ngo nazo byinjire bikiri. Ikiza gitangaza giteye ubwoba nuko abantu bazi kugenzura ikirere, nuko abantu bazi ubwenge, nuko abantu bazi kumenya, nuko abantu bahawe ubwenge bwo gusobanukirwa ibikomeye, ariko ngo ibyo bintu ntibaruha babitekereza. Amen. Ntibibaza batese izi nzovu zivuye he zihaye zigenda zikinjira? Izi mbogo zivuye hehe? Aya mahongo avuye hehe? Ibi bintu uko biro watangiye kubifata mu gasozi, biriko biraza bikinjira gute? Icyo kintu nticyagira icyo kibwira abantu b'icyo gihe, kuko ubwenge bwabo bwari bwarononekaye. Bakabona byinjira, ngo bimara iminsi 7 umuryango ngukinguye, n'utwo tunyamasyo, utwo tuntu twose tw'udusimba tugenda gahoro gahoro, Imana iradutegereza, iratwihanganira kugira ngo twinjire mu bwato bwa kugira ngo tuzarokoke n'urubyaro rwatwo ruzosubire rubeho mu isi. Icyaha cya muntu kirakomeye cyane, kuko cyagize ingaruka no ku bindi byose byaremwe, kuko umuntu yacumuye. Ngo biragenda byose birinjira, abantu ntibabitekereza, ntibabimenya, ntibavuga bati si ibi ngibi tuhaye tubona bimeze gute, ni ibiki, bigenze gute? Hari abandi bantu baza bashimisha muri iyi nkuru. Nongo yinjirana n'umugore wiwe. Haleluya! Amen. Hallelujah. No yinjirana n'umugore wiwe. Ubu ngubu biragoye, hari ubwo ushobora kubwira umugore wawe uti ngwino twinjire mu gakiza, ngwino tujane mu bwami bw'Imana, akakugora. Mukamukristo yaramugoye. Ngo abwira umugore wiwe ati muze twinjire mu bwato. Umugore aremera ajamo. Abwira abahungu biwe ati muze twinjire mu bwato. Ubu biragoye, ushobora kubwira abana bawe baba abahungu cyangwa abakobwa, ukababwira uti inzira nziza aho twokwihisha, aho dukwiye kuba ni mu gakiza. Bakakubwira ngo ahubwo kuko ibintu byakurenze utazi n'ibyo uvuga. Umukristo ngo yagaze abibabwira, ngo akababwira ati njyewe maze gusoma ano makuru y'uyu mudugudu dutuyemo w'irimbukiro, nagize umutwaro kumumbona nta mahoro ngifite. Ngo abibabwira ku manywa, ngo abibabwiye ku manywa, ngo n'abandi banyamuhana bose ngo barabimenya, ngo baravuga bati ahari yavangiwe afite ikibazo, mutegereze wenda naryama nijoro. La nuit porte conseil. Mu ijoro aryamye asinziriye, ahari ibi bintu byamujemwo biraza kumuvamwo, ejo mu gitondo buzoca byamuvuyemo. Amen. Ariko Mukristo ngo akumva ahubwo ngo ariko akomeza kuremererwa. Haleluya. Rimwe na rimwe ibi turimwo biza bigora gusobanurira abandi, kubera uko tuzumva siko bo babyumva. Ariko Nowa ibyo yumvaga yagize umugisha, umugore nawe arabyumva. Agira umugisha, abana barabyumva. Hari abandi bana bagize umugisha bari baravutse mu yindi miryango, abakazana ba Nowa. Haleluya. Haleluya. Abakazana ba Nowa nabo bagirira umugisha kuri sebukwe. Hari abantu baza bagira umugisha bakawugira wenda utari uwabo gusa ku bwabo, ku giti cyabo, ari umugisha bakoreye ku bandi. Nawomi amaze kugenda n'umugabo wiwe Elimeleki, baragiye i Mowabu, bahagiriye ibibazo, ariko umukobwa wari warigishijwe Imana, wabaye mu bitaramo bibiri bitandukanye, yabaye mu gitaramo cya Nawomi yamubwira Imana ya Israel, amubwira n'imbaraga zayo, ariko arasubira kandi aba mu kindi gitaramo cy'amarira cyo kubona sebukwe apfuye n'abagabo babo babiri nabo bapfuye. Ariko kubera kuko yari yaramaze kumenya Imana ya Israel, agirira umugisha kuri Nawomi, aramukurikira. Amen. Haleluya. Haleluya. Agirira umugisha kuri Nawomi, aramukurikira, amenya Imana ya Israel, aravuga ngo iyi Mana nubwo bimeze gutya ntizabura kutugirira neza. Iyi Mana amaboko yambwiye, nubwo mbaye muri ibi bitaramo bibiri bitandukanye, ariko iyi Mana ntizabura kutugirira neza. Amen, amen. Abakazana ba Nowa nabo baravuga bati: "Ubwo data bukwe abivuze, mureke tugende natwe twinjiremo." Nabo ngo baragenda binjiramo. Bwana asifiwe. Amen, haleluya. Nowa agirira umugisha ku Mana. Imana ngo ishakisha umuntu muri icyo gihe, ngo ibona nta muntu uhari. Twasomye mu rwandiko Petero yanditse, arandika aravuga ngo Imana ngo ntizitinze isezerano ryayo. Amen. Imana ntizitinze isezerano ryayo. Uko hari abantu bari mu gutekereza ngo imyaka 2000 irashize na 20 n'imisago Kirisita aje, kandi yaravuze ngo ndagiye ariko kandi nzogaruka, bagatekereza kuko igihe kibaye kirekire. Byari gushoboka kuko abana ba Nowa hari binjiranye nawe umunsi wa mbere, bageza ku munsi wa karindwi cyangwa uwa gatandatu bakavuga bati: "Ariko uku tugize iminsi 7 twicaye hano, iminsi 6 irashize twicaye ahangaha, uku se twicaye dutegereje iki?" Wenda hakaba n'uwo fata n'umwanzuro akavuga ati: "Reka niviremo ibi ngibi, ntakigenda." Ariko bagumamwo. Haleluya. Haleluya. Bagumamwo, bagumamwo, baguma mu nkuge, baguma mu nkuge. Umuririmbyi yavuze ngo none natwe dufite iyo nkuge. Imana ishimwe. Ngo ni agakiza twahawe na Yesu. Haleluya. Aravuga ngo niba ushaka amahoro, ngwino wihitiremo ugume muri iyo nkuge, ukire kurimbuka. Aravuga ngo ikintu cyari kigoye kumvikana, Nowa yarahaye ababwira ibitaraboneka, akababwira ngo imvura izogwa. Nta idea y'imvura yari ihari. Nta muntu wari wabona imvura. Imyaka yamezwaga n'ikime. Ariko Nowa arazumva cyane. Nowa arazumva cyane, aravuga ngo imvura izogwa, kandi ubwo Imana yabivuze. Imvura izogwa. Haleluya. Ubwo Imana yabivuze, imvura izogwa. Imana ngo ntitinze isezerano ryayo. Hari abantu bamaze kurambirwa muri uru rugendo, bavuze kuko batangiye kwizera no gutegereza Yesu, imyaka 30 irashize, imyaka 40 irashize, imyaka 50 irashize, imyaka 60 irashize, ahari batangiye kurambirwa. Ubutumwa bwiza kuko bwanditswe na Matayo mu gice cya 25, uzahasanga inkuru z'abakobwa 10, ngo bose bari bategereje umukwe, ariko ngo bageze igihe bose bararambirwa. Amen. Kandi ngo bararambirwa, bamaze kurambirwa bararyama barasinzira. Hari abantu bamaze gusinzirira muri uru rugendo kubera ko iki gihe kibaye, batekereza kuko igihe kibaye kirekire. Ariko ijambo ry'Imana twasomye hano muri Petero ryavuze ngo Imana ngo ntitinze isezerano ryayo, ngo kuko abantu babitekereza, kuko abantu ngo babyibwira, ngo bakavuga ngo bifashe igihe. Bakavuga ngo bifashe igihe. Haruguru y'isomye yaravuze ngo kuko ngo imyaka ngo 1000 kuri twebwe Imana ngo izifata nk'umunsi umwe. Ni ukuvuga ngo kuva aho Yesu agende, aho Yesu asubiriye mu ijuru, iyo myaka 2000 bishize, uko ni nk'iminsi 2 gusa ku Mana. Yesu aracyari kuhamagara. Amen. Yahereye uwo munsi. Haleluya. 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 Yahereye uwo munsi, niryo tangazo yatanze, aravuga ngo nimuze mwese abarushe n'abaremererewe, ngo ndabaruhura, muze mwese mwinjire muri njyewe, ni njyewe rembo ry'intama, muze mwese mwinjire. Yesu arahamagara guhera icyo gihe. Na bugingo n'ubu ntarambiwe guhamagara. Haleluya. Yesu aracyari kuhamagara, aracyari kwashakisha abantu mu isi, aracyari kwashakisha abantu bazaza mu bwami bw'Imana. Nicyo gituma Imana idatindije isezerano ryayo nk'uko abantu babitekereza. Haleluya. Ahubwo ngo icyo ikoze, Imana ngo irihanganye, yihanganiye abandi bagihaye bagenda bukeya nk'utunyamasyo, abandi bagihaye bagenda bukeya nk'intozi, abandi bagihaye batihuta batari impayamaguru, bagihaye bagenda gahoro gahoro. Umuryango w'ubuntu uracyakinguye. Amen. Amen. Haleluya. Haleluya. Umuryango w'ubuntu uracyakinguye. Umwanditsi w'Abaheburayo yaravuze ngo nicyo gituma ngo bivugwa ngo niwumva ijwi ryanje uyu munsi, niwumva ijwi ryanje uyu munsi, ntunangire umutima wawe. N'ijwi rya Yesu riguhamagara, kubera kuko umuryango w'inkuge ugikinguye, umuryango w'ubuntu ugikinguye, ariko iminsi yarageze Imana ikinguruke. Haleluya. Nubwo Imana yihanganye, ntituzi kwihangana kw'Imana niba kuzageza ryari. Bishobora kuba iyindi myaka tutazi uko ingana, kandi muri iyo myaka yose umuryango wo kwinjira mu bwami bw'Imana uzaba ugikinguye, umuryango wo kwinjira mu gakiza uzaba ugikinguye, ariko igihe kizogera umuryango ukingwe. Ntabwo ari uko bizoguma iteka, igihe kizogera umuryango ukingwe. Ariko nubona bifashe igihe, uzoza uvuga ngo Mana, hari abandi ugihawe ushaka bazaza mu bwami bwawe. Ntutindije isezerano ryawe nk'uko abantu babitekereza, ahubwo wihanganiye bose, n'abandi bagihegenda bigura intege, n'abandi bagifite intege nkeya, n'abandi batarazumva neza, n'abandi batarasobanukirwa neza, n'abandi bacumva amakuru ya Yesu bakayumva nk'ibihushuka agatambuka, ariko hari umunsi bazumva. Amen. Amen. Tureke kubashyiraho umurongo, tureke kubakatiraho umurongo. Babandi tugihaye tureba, tukarebera iriya bari kure, bakiri kure. iyo ngiyo. Wabareba ugatekereza ngo bariya ntibigikunze. Oya, haracyariho ibyiringiro, kuko abo bantu bakiri kure Imana itindije isezerano ryo kugaruka kwayo kugira ngo nabo babone uko binjira mu bwami bw'Imana. Amen, amen. Imana ntitinze isezerano ryayo rero, ahubwo yihanganira bose kugira ngo bakizwe, kandi ngo hatagira n'umwe urimbuka. Yesu agiye gusoza imirimo yiwe mu isi yaravuze ngo: "Data, abo wampaye bose, abo wampaye bose, nabakoreye ibyo nagombaga gukora, nabahaye agakiza ku buntu," ngo usibye wa mwana wo kurimbuka gusa, ariko abandi bose irembo nararikinguye, irembo ryo kwinjira mu gakiza nararikinguye. Imana ntitindije isezerano ryayo. Amen. Imana ntitindije, ntihakagire unatekereza ngo atekereze ngo bibaye igihe kirekire. Oya, ni igihe kirekire nyine ku bantu, ariko ntikiraba igihe kirekire ku Mana. Ngo icyo Imana ishaka, ngo irashaka kwihanganira bose, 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 kugira ngo bakizwe, hatazaboneka n'umurimbuka. Ni ukuvuga ngo kurimbuka kwa buri wese niwe uzobigizemo uruhare, ariko uruhare rw'Imana rwo kudukingurira irembo ryinjira mu bwami bw'Imana, Yesu yararurangije. Amen, amen. Haleluya. Haleluya, haleluya. Arangije Yesu muri ibi bimenyetso, nk'uko twabisomye muri Matayo, ngo ababwira aya makuru. Arababwira ngo nk'uko byari biri, ngo nk'uko byari bimeze mu gihe cya Nowa, kuko byari bimeze mu gihe cya Nowa. Ntiyigeze avuga kuko hari ukundi kuntu bizaba bimeze. Yesu azaza abacuruzi bacuruje bungutse. Yesu azoza ababonye za promotion mu kazi bazibonye. Yesu azoza abafite za projets zo kubaka ama building bakizifite. Yesu azoza abantu bafite kunanirwa no gukora ibyaha bagihaye babikora, kuko no kugeza ku munsi wa Nowa ntibigeze ngo batekereza ngo barebere ku bindi byaremwe byose ngo barebe ukuntu bihaye byinjira. Ibyo yari amasomo manini cyane bagombaga kurebera, bakavuga bati: "Ibi bintu, izi nyamaswa z'amoko atandukanye zihaye zigenda zikinjira, zitagize uwazishoreye ngo azinjize muri ubu bwato." Icyo cyagombaga kubahereza amasomo, cyagombaga gutuma batekereza, bakagira icyo bibwira. Ariko Bibiliya yavuze ngo ntacyo bigeze bibwira mu byo babonaga byose. Aravuga ngo uko iminsi ya Nowa yari iri, ngo no kuza k'Umwana w'umuntu ngo niko kuzaba. Ngo kuko ngo nk'uko bari bameze muri iyo minsi ngo yabanjirije umwuzure, ikintu ngo cya mbere ngo bakoraga, ngo bagaza barya kandi ngo bakanywa, baranywaga. N'ubu abantu ko bararya kandi ko baranywa kandi baranezerewe, bafite ibibanezeza byinshi. Ngo bararongoraga, bakoraga amakwe. Aha ngo barashingiraga, ngo bageza ngo ku munsi Nowa ngo yinjiriye mu nkuge. Amen. Kugeza kuri uwo munsi ibi bintu byose bari bagihaye babikora. Ikintu gitangaje, 39 yavuze ngo ntibabimenya ngo kugeza aho umwuzure. Umwuzure waziye ngo ukabatwara bose. Ntibabimenya ngo kugeza aho umwuzure waziye ukabatwara bose. Hari umugani abasaza bahagaze baca bakavuga ngo arimwo urupfu ntiyumva. Abafurero bakavuga ngo amahiri agarayumva agakwa agarayumva mukungura. Ngo amatwi aza kuroba ngo ntaza yumva n'imihindagano. Ibi bintu zose ntibyagira ikintu bibigisha ngo kugeza ryari, ngo kugeza ubwo Nowa yinjiye amara iyo minsi yose inkuga ikinguye, ntihagira umuntu urebera kuri izo nyamaswa zose ukuntu zinjiye, ndetse n'utunyamasyo n'utundi dusimba twose tugenda dukurura inda hasi. Imana iradutegereza kugira ngo twinjire. Imana ntitinze isezerano ryayo. Amen. Kandi ntishobora ntigendera gusa ku mpayamaguru kuri ba bandi bihuse cyane bakinjira. N'aba bandi bagihaye bagenda gahoro, ariko bamaze kumva ijwi ry'Imana bakaryumvira, bagihaye babigerageza kugira ngo binjire mu bwato ari bwo bw'agakiza. Imana iracyabihanganiye. Haleluya. Amen. Amen. Imana iracyihanganiye urwo rugendo rwabo kugeza ubwo bazinjira, kugeza ubwo bazinjira bose bakinjira muri ubu bwato. Umuririmbyi twahereyeho waririmbye yavuze ngo barabajije ngo ese ngo Nowa ngo kuki wubaka iyo nkuge, ngo urakora iby'ubupfapfa rwose, dore utuye imusozi kandi nta mazi ahari, ibyo ukora biradutangaje. Nowa yamubasubiza ngo Uwiteka niwe wabivuze. Haleluya. Uwiteka ngo niwe wabivuze, ngo aravuga ngo abagizi ba nabi bose ngo bazapfa, ngo kandi ngo bazicwa n'amazi, ayo mazi ngo azaba ari umwuzure. Kandi igitangaje mu kindi gitero ngo barabazanya, ngo bagera igihe ngo bamwe barabazanya, ariko ahari Nowa ntiyabatubwira ukuri. Ngo bageze aho ngaho ngo baravuga bati reka haba na gato ntidukwiye kwemera ibyo atubwira, ahubwo dukomeze gusa mu byo kwinezeza. Ngo igihe nacyo nticyahagarara, ngo gihita vuba. Nowa yubakana umwete. Haleluya. Abamaze kumva, abamaze kwakira, mukomeze twubakane umwete, mukomeze dukorere Imana dushishikaye, dushyize ku mwete. Haleluya. Ngo bose bamurebaga ngo niko bamusekaga bati noneho Nowa yasaze. Umurinzi aravuga ngo ijuru ngo risa nuko ritobotse, imigomero imvura imwe ikava hejuru ayandi mazi akava hasi, ngo bireremba ngo kuri wa mwuzu, ngo bireremba ngo kuri ya nkuge, inkuge ya Nowa iragenda. Ibyari n'ibitangaza. Ni gute uwo kwibaza yo kwibaza ngo ese iyo nkuge Nowa yari kuyisunika, ko atayubakiye mu nyanja, yari kuyisunika akayigezayo. Ariko Imana yari izi kuko amazi azayiterura. Haleluya. Amen. Imana yari izi kuko amazi azayiterura. Amen. Amen. Ijuru ngo risa n'ibitobotse, ngo ubwo hagwa imvura iteye ubwoba, ngo baravuga ngo kandi turarimbutse, ngo nka kwa kundi Nowa yavuze ngo dore urupfu ruratuzengutse. Umuntu akazamuka muri etaje amazi akamuzamukana, niba ahagaze ku butaka amazi akazamuka agahambira kumurenga, akinjira muri etaje ikazamuka, abinjira aburira ibiti bakabyurira, amazi akakomeza akazamuka gahoro gahoro, iminsi 40 imvura ihayigwa. Ngo baravuga bati turarimbutse kuko Nowa yavuze. Ibyo Imana yavuze ntibizabihera. Nowa ngo yarabyizeye, abyizera adahaye abibona. N'ubu no kugaruka kwa Yesu niko bimeze. Amen. N'ubu no kugaruka kwa Yesu abantu bamwe bazavuga bati bigize iminsi baranabivuze, ariko iyo filime no kuyiyumvisha ngo bumve kuko ibyo bintu ari ukuri. Ntibabifitiye umwanya. Noneho ngo Nowa ngo amaze kwinjira mu nkuge, agize iyo minsi yose ahamagara, ijwi ry'Imana rigize iminsi riduhamagara, riduhamagarira kwihana. Amen. Ngo agize iyo minsi ahamagara, ategereje kuko hari umuntu woza, ngo ntihagire uboneka. Imana irakinga. Ngo imaze gukinga, ngo baraza barakomanga, ngo baravuga bati: "Nowa, dukingurire." Nowa ati: "Yemwe, ntabwo ari njyewe wakinze." Igihe wakati neema utakwisha. Amen. Igihe cy'ubuntu kizogera igihe cy'ubuntu gihagarare. Ubu turacyari ko kwingingirwa kwinjira mu gakiza ku buntu. Ku buntu twaboneye ku musaraba turacyari ko twingingwa. Rya tangazo Yesu yavuze ngo: "Nimuze mwese abarushe n'abaremererewe," riracyahari, riracyamanitse, ntabwo ryigeze rivaho. Nimuze mwese abarushe n'abaremererewe. Hallelujah. Hallelujah. Riracyahari, haleluya. Amen. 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 Ubuntu bw'Imana buracyahari. Umwanditsi w'Abaheburayo aravuga ngo ubwo buntu bugihari, ngo ntihagire umuntu ubukerensa ngo abupfushe ubusa. Amen. Ntihagire ubukerensa ngo abupfushe ubusa. Amen. Amen. Umuririmbyi yavuze ngo umva ngo uko Imana yabasubije. Imana ngo yarabasubije, ngo Nowa yagaze abigisha rwose. Nowa yagaze abigisha rwose. Iyo usomye inkuru za Nyamutunzi na Lazaro, Lazaro ageze iriya ikuzimu, ngo amaze kubaba, Nyamutunzi ngo ageze ikuzimu amaze ngo kubabazwa, ngo yarangije Lazaro hakurya, ngo abwira Iburahamu atari ku sogokuru we: "Ntiworeka ngo Lazaro ava aho ngaho, byibuze azane utuzi gusa ku ntoki ziwe, atonyangirize ku rurimi rwanjye, kuko mbabara cyane?" Ngo Iburahimu ngo aramubwira ngo: "Ibyawe byo kwinezeza wabikoreye iriya, ukiri iriya ruguru. Hakiriho umwanya w'uko wokwinjira, hakiri umwanya wo guhindukira." Ati: "None ga Lazaro nawe aruhukiye hano, kandi hagati yawe nawe hari umworera munini, ntashobora kuva aha ngaha ngo agere aho uri." Ngo aramubwira ati: "Aho noneho ubwo bidakunze, byibuze mureke agende azamuke, azasange bene data na bene mama nasize iriya ruguru, azababwire amakuru kugira ngo batazamanuka ngo bansange hano mbabarizwa." Ngo aramubwira ngo: "Nibatumvira intumwa n'abahanuzi bariya basigaye, nibatumvira ababa muri iki gitaramo cya nibature, nibatumvira aba babyeyi bacu bari mu kutubwira ijambo ry'Imana buri gitondo," aravuga ngo: "Habe n'uzutse, ngo ntibazamwemera." Imana itubabarire. Hallelujah. Ngo habe n'uzutse uvuye ikuzimu, nawe ntazoza ngo babwire amakuru ngo bayemere. Imana ngo irabasubiza ngo: "Nowa yagaze abigisha rwose," ngo ariko ngo mubigira ibikino, ngo mwanga kumvira intumwa, noneho ngo niryo teka muciriwe none. Abantu ngo bari bicayemwo, ngo bari bicaye mu nkuge ibo, ngo bari bafite amahoro. Amen. Amen. Abicaye mu gakiza bafite amahoro, bafite sécurité, Hallelujah. bafite umutekano. Umuririmbyi w'indirimbo za wokovu yaravuze ngo: "Katika wokovu nalindwa salama." Amen. Amen. "Katika wokovu nalindwa salama, naishi kwa maji ya hai, upendo wa Mungu unanizunguka na kunihifadhi daima." Amen. Amen. Hallelujah. Imana ishimwe cyane. Mumbaswe. Haleluya. Amen. Hallelujah. Mu gakiza turarindwa. Abari barinjiye, abari bamaze kwinjira, ngo bari bafitemo amahoro, bafite umutekano. Ngo kugeza ryari? Ngo kugeza igihe bazasohokeramo. Uyu muririmbyi aravuga ngo none natwe dufite iyo nkuge, ngo igereranywa ngo n'agakiza twahawe na Yesu. Aravuga ngo niba ushaka amahoro, uze wihitiremo agakiza, ureke kurimbuka. Nta handi amahoro ari muri Kirisito. Iyo tumaze kwinjira mu gakiza, tugira yacu mahoro atari ay'isi. Atari ay'isi, atari aya ngaya ab'isi birirwa bashaka. Tugira yacu mahoro. Umuririmbyi yaravuze ngo ubwo Umwami Yesu ankunda nda amahoro, no mu byago nzaririmba nda amahoro. Amen. Naba ndiho cyangwa napfuye, nzi ko nkundwa n'Uwiteka Yesu, ampa ibyo nkennye byose, nda amahoro. Amen. Kubera iki? Kubera kuko turi mu gakiza. Agakiza ni ubwugamo. Agakiza n'ubwugamo, nibwo twugamyemo, niho tubaye kandi niho turindirwa amahoro. Amen. Imana ntitinze isezerano ryayo. Ntituzi igihe, ntituzi imyaka. Ntituzi igihe, ntituzi imyaka, ariko icyo dukwiye kwizera tudashidikanya ni uko icyo Imana yavuze izagisohoza. Ushobora kutabyumva mu bwenge bwawe, ushobora kuba udahaye ubishikira, ariko icyo Imana yavuze izagisohoza nubwo utacyumva. Icyo Imana yavuze, Yesu ahangaha ngo yaratangiye kubabwira, babwira uko bizagenda n'ibyo kugaruka kwiwe, ntiyabibahishe. Arabibabwira, arababwira ngo ariko nguko byari bimeze ngo mu gihe cya Nowa, ngo niko bizaba bimeze mu gihe cy'Umwana w'umuntu. Imirimo yose yarakorwaga, kandi ngo barinezezaga uko bukeye ndetse n'uko bwije, kugeza ubwo ngo umwuzure ngo wabatunguye, uraza urabica bose, barapfa barashira. Ariko ngo Nowa agirira umugisha ku Witeka. Amen. Umwanditsi wa Zaburi yaravuze ngo nta wundi mugisha mfite. Ni umugisha ukomeye kumenya Yesu. Nta wundi mugisha tugira, nta wundi mugisha dufite. Umugisha dufite ni uwo twaherewe mu gakiza kabonerwa muri Kristo Yesu. Niho twihishe, niho turyamye, niho dutegerereje. Ntabwo tuzatungurwa, ntabwo umwuzure uzaza uzosenya isi uzosanga tutiteguye, kuko twamaze kwinjira mu bwato. Niho turindiwe. Kandi Imana ntitinze isezerano ryayo, ahubwo ngo yihanganira bose kugira ngo bakizwe. Amen. Abataraza nabo tubasengere. Imana ihamagaze ikivugirizo cyayo cy'ubuntu, niyo yohamagara. Imana yarahamagaye, ibyo dutekereza ko bidashobora kumva birumva, byumva ijwi ry'Imana. Ibyaremwe bizabyumva ijwi ry'Imana. N'amazi yarumvishije umunsi umwe mu nyanja, Yesu arabwira ngo ceceka kandi utuze. Amazi amera amatwi, yumvira Umuremyi. Hari ijwi ry'Imana riduhamagara, kandi Imana ntitindije isezerano ryayo, ahubwo icyo ihaye ikora kugeza ubu ngubu ni ukugira ngo yihanganire abandi benshi, kugira ngo bose bazakizwe, hatazagira urimbuka. Ijambo ry'Imana rituganza ku bwa Yesu. Amen. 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 Amen.